Ubu se wari wabuze umuntu uryamana nawe ku buryo ujya kuryamana n'uriya mwana muto, umwana muto utujuje imyaka? Mu mateka nta muzimu ugenda ku manywa, n'uyu wagenda nijoro. Nta muzimu ugenda n'amaguru ngo ube ari ikintu kigaragarira amaso. Ariko Madamu, urasuzugura bwira. koko. No, ntabwo ari ugusuzugura. Ubu ujyewe urabona nshobora gutwita igitera nkabyara igishepanze gisa nawe, ariko wabaye. Rega windeba cyane. Tukwakira ntabwo iki se? mbivuga. Shusho? Kanguka. Ndimo ndabona chéri wanjye, umugore mwiza. Nyanya, umva, bwira. Ewe sha, ufite na twa tuntu twa hano disi nkunda. Reba uwo mukobwa wawe ukuntu angana. She. Uyu mukobwa urawuzi? She, mbabarira umbwire niba uyu mukufi uwuzi. Liya, Liya, uribuka ubwo twari twicaye hariya muri jardin iwanyu? Uribuka ko twabiganiriye, ukambwira ko ari umukufi wanjye wo mu bwana ufite? Ni uyu nguyu rero. Yenda wuzi, ni uyu nguyu nawuhawe n'umwana witwaga Ganza, twari duturanye, twareranywe, nakundaga cyane. Yego. Ubwo rero Wakundaga cyane kandi we yaragukundaga cyane. Ariko ibyo byararangiye. Ndabizi neza ko uri gushaka kuwumpa ngo nkunde, ngo nishime. Oya. Reka nkubwire. Mu mutima wawe harimo Ganza, nanjye mu Oya. mutima wanjye. Oya, it's okay. Kuba shenge adakeneye umukufi, afite Liya mu birahagije. Nakubwiye amateka yawe. Uko mbonye umukufi nibuka Ganza, nkibuka se Kanyamihigo wamfashe ku ngufu bikambangamira. Niba unkunda by'ukuri, mbabarira ntuzongere kumbwira ibintu byitwa Ganza n'imikufi na Kanyamihigo, sibyo chéri? Ndagufite, urampagije, ndishimye. Ntabwo ushaka kuzigera uhura na Ganza na Oya. rimwe? Oya, kugeza mvuye muri ubu buzima simwifuza mu buzima bwanjye, kuko icyo anyibutsa ni igikomere kiri mu mutima wanjye. Izina Ganza na Kanyamihigo nibyo ntifuza kuzumva kugeza mfuye. Mbabarira, mbabarira, ntuzongere kumuvuga. Shema. Karangara. Ndakwinginze, mpobera. Shenge, ndagukunda birenze uko ubitekereza. Gusa ntumenye ko ari njye Ganza, umwana utarigize amahirwe yo kuvuka ku babyeyi bafite amateka meza. N'ukuri sinzakurenganya. Mbega ukuntu wababaye kubera data! Ndakumva. Sinyikabasha. Reka reka. Sha, nayo imyaka, sha, nayo imyaka ndagiye. Nta imyaka niyo. Ariko umuntu ari kutubona nko mu myaka 15, 17, sha, twari injege. Byasabye intwari. Nawe iby'uyu munsi byo, sha, ni urugendo turagiye, inshuti ya data. Aka ntaho tujya kandi burya rega ngo bucya havaho umwe. Ndakumva ga nshuti. Nanjye dore. Yamaye inyabazungu. Oya rega, burya ubundi kuba umusirimu biravuna. Niko buki burengetse. Kasome wumve. Ongera ugacurure. Aka ni akavinyo. Ubundi iyi mivinyo kera ubundi yabaga mu bapadiri iyo ngiyo. None yimukiye no mu bagitifu. Ubundi titre ya gitifu, ubundi ntabwo ari titre yoroshye. Hey. Kesho. Ngaho. Hano se hari serwakira. Imyotsi hano kwa Kahise bije bite? Madamu K, shukuru, congratulations. Se ko ufite ubugambo bwinshi wowe bite? Ese wageze hano ute? Erega uri kubona mbikubaza ukagira ngo ni ibintu bisanzwe. Nsanzwe nza hano nagusabye uruhushya. Impungenge ufite ni iziki? Ndakwinginze, naragusabye ngo umbabarire mu minsi nsigaje, uzankunde bikwiriye, unkunde urukundo rutagira ikizinga. Impamvu yes ndagukunda ruzuye ikizinga. Ariko mfite n'igitekerezo. Nyine kimeze gute? Mbwira. Nkunda iyo uri strong, iyo mbona wabuze icyo uvuga birambangamira, biri seriki. Ntabwo mbikunda. Urumva ntabwo nabura icyo mvuga. Igitekerezo nari mfite cyo kubwira ni ko twajya gusenga. Kandi koko uravuga ya gahunda dufitanye yo gusengera ubuzima bwanjye, gusengera ya operation. Yego. Tugasenga, tugafata umunsi tugasenga. Ahubwo se chérie, utekereza iki tubitangiye ejo? Byaba byiza kurusha, kuko numva tutakora umunsi umwe, ahubwo nibura iminsi 3 tukiyiriza, tukereka Imana ubuzima bwanjye, hanyuma nkareba ko yanyongera igihe cyo kuba ndi kumwe nawe, nkagukunda, nkakwishimira, nkaba hafi yawe. William, ndagukunda cyane pe cyane. Imana izamfashe tumenyane. Ese wowe ushaka kumenya gute? Mbwira ikintu cyose wifuza kumenya kuri njyewe, njye niteguye kukikubwira. Nyine ndabizi ko nkunda. Igenda. Niyo twaba tutari kumwe, imitima yo ni gacu. Niyo twaba tutari hamwe, tujye tumera aho twicaranye. Aho rero ubundi nyirizina impamvu naguhamagaye. Ndakumva. Ugira inshuti yanjye cyane kandi akadasohoka. Burya se buriya nubwo hari amage menshi twagiye tunyuranamo tukagira gute, ariko buri inshuti yanjye. Buriya ni nawe umuntu njye nicaye neza nkumva naguhamagara tukicara tugasangira agacupa. Ubundi niko byakabaye, kuko dufitanye igihango kitahanguka pe. Nkuko nabikubwiraga rero, ndakumva. Nifuje ko kuwa gatatu wazaye kunsinyira mu murenge. Reka kagira inkuru. Ye ndende cheers katunywe ku bwawe. Icyo ni igihango. Ye ugomba kujya kunsinyira. Urazutse none? Nko munsi none nzafata impeta nkayisimbuza indi kagira inkuru. Noneho nanjye nkajya nicara mu burya nkagira akaguru kandi ahantu bakajya bavuga bati dore umugabo wavise imbere aratambutse. Niko icyo kirori ariko kirashimishije, giteye n'amatsiko. Iki kirori usibye se no gusinya gusa, ubundi hari ibintu byinshi irimo guteganyiriza muri kiriya kirori, kandi nzaguha impano. Aracyari vice meya ariko arundi se nuko burya urukundo n'urwarambye. Aracyari vice meya none se yewe nanjye se nzaherekezwe nta kibazo, nzaje nishamitse nsigaye mfite ibihogo bimpogoza umutima. Harukuru nawe umeze hakera niko nanjye ni kuvayo ndazura umutwe nya. Hari ibihugu ugiye kugira gutya wiyubura niyo namaso bigiye. Nashaka nkaryama, nashaka umva, nashaka nkaryama n'iminsi 3. Ibyo ntabwo bikureba. Ahubwo se ako shuku umaze kubyimba. Mbyimbishwa n'iki nyine? Wewe n'iki kikuzana hano ukazuntuka? Ke yari hehe? Ndi gushaka ke kwanza we ntabwo nkwitayeho. Ke yari hehe? Ushaka keyi? Uri kubona mwikoreye se? Hanyuma uburyo uzayivugira nyose nyose. Cyangwa ni wowe uri gutuma muri iyi minsi keyi mbona ari kunyihunza ukuntu. Shukumva nkubwire. Hari ikintu twapfa. Sibyo? Ntuzabone nirobeye ifi ngo mbone ibiyongoyongo na za nyirabarazana zije gutoragura ifi nirobeye. Wirobeye? Ifi? Ifi ya hehe? Ariko ndakubwiye ngo kuri keyi ugende gake. Ngiye kuri keyi ngende gake. Uzi igihe namenye na keyi? Ehehe. Yego ko mwana Nyagasani. Umva. Ugiye kumbwira ko wamubyaye. Twarakuranye, ni inshuti yanjye. He is my best friend kuva kera kugeza ubu ngubu. Ahubwo nkawe uba widumbukije uva hariya. Keyi keyi keyi. Hey. Umva ndakubaha pe ku bintu bimwe na bimwe. Ariko attention ntukajya uza kubahuka abantu. Ujya kubona ukabona wenda nk'umugabo agize gutya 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 aregamye. Akagira gutya akarambika ikiganza ku muntu nyiri ubwo ni nk'ikimeze yo kuvuga ati cyane rwose nanjye iwanjye nahanjye uzi iyi misango imisango iraberwa cyane ariko ikizihirwa iyo wajyanye amashami uzi kugenda mwishamitse utari wenyine si gutaha ubukwe bw'inshuti usa n'igiti. Niyo mpamvu akenshi buri bubona abantu baba bahekenya bafite umutima mubi. Ako buryo ngo haba hari n'abagiye kurambagizaho kanyugo. Burya ngo ijisho rya mukuru si ukureba gusa. None se nimba ntabedeyeho kubaza benshi urwo ruhongore n'urwaye akazewe. Buriya wa mugani wa muririmbye ngo ntabwo yavuga umukunzi. Waretse nanjye nkazamukwereka yakoze. Ariko ni ibihogo bitonoye. Hariya hariya mwana araka ni nk'iki kirahure. Ugira inshuti ya data ko nteye amatsiko. Hariya hantu nindamuka mpafatishije kuri kiriya kibanza ni uko hubaka umuturirwa nkituriza rugira ngaceceka ahasigaye ibihogo byanjye bikampanaguraho akaruho kose. Ubu wateyemo borone. Ego. Kudufaranga usigaye ngo ndakubwiye ngo listen uribeshya. Ken inshuti yanjye kuva kera kuva mu bwana giye Ken ndamuzi twabaye inshuti wowe atarana kumenya nako banza wari utaranavuka none ubuje widumbukiza kwa Keyi gufatiriza ari nge nawe se ninde uje widumbukiza ahubwo uza uhamagaye wageze hano ute ibyibaze nawe ibyo bintu byibaze ko usanze nibereye mu bintu byanjye gahunda zanjye zanjye na Keyi ntabwo zikureba nta nubwo ushinzwe no kuzazimenya wowe ibyo uzamenya n'ibike do naka umaze kubyimba warabyimbye umva kuri Keyi ntugire ngo uyu mbwira ibintu byose nkagutega amatwi nkavuga neza yego ese ibyo kimubaza ibintu bidafite agacyayi ubu urumva igikuru cyari kuza kurya imitsi Keyi kazi ugafatiza amabaro ugateka ukajya gute ahubwo kuki uza utamuhamagaye niyo mpamvu itama rimaze kuza biragusa wa cyane rwose nta kibazo ahubwo sinzi impamvu uri kuza utukana muri uru rugo. Njye mfite urufunguzo rwa hano muri iyi nzu wowe uraza nka serwaki hajya ni serwaki uraza wihuruza KK ubushize ubwo wasohotse hano ntabwo uzi ukuntu wasohotse ubu noneho nige wagusohora wari umubwire kuri K ushobora kubona nitonda ariko kuri K nta kintu wavuga haguruka umva nkubwire urasohoka ntabwo nsohoka urasohoka hasohotse umva haguruka haguruka cishwa hano Niko ja ndatwongere tugwemo ako buryo umugabo yakagizwe n'umuntu rwose umeze nk'uri ariko buri bavuga ngo nta mugabo uterwa wundi ntabwo bavuze ngo ni umugabo w'inshuti ahubwo bavuze ngo ni umugabo ufite urukiryi ruzima ako niko ufite urukiryi ruzima ushobora gutambuka abagabo bagenzi be bakavuga ati dore runaka si umwe ariko umugabo abwira ngo si urw'umwe bakagira ngo ni urubanza bamuraze. Izi manza dufite imbere yacu noneho zirashimishije. Oya ubundi buriya hari ukuntu Imana irimo kugenda ihindura ibintu. Oya nibihindure dore ni kera twimyoza. Ubu nta gahunda yo kwimyoza ariko mbeshe umuvinyo. Aka oya, aka niko. Ubundi aha kantu ashaka kuzakuzanira, ukagatereka ku musego, ukayitumira nawe, kandi buriya nawe uba wamaze gusirimuka, ni ukuyitumira abantu. Pana hari ubuhungu kera twajyaga bwajyaga buzana iwanjye buzanye ivumbi bwa Romeo na kakandi hariya, kakandi kandi bitanga. Se ntumbaze, sinzi cyatsi ninde kakandi kamwe. Kagufi. Romeo. Abavandimwe twari oh, cyangwa uravuga umwe mwagiranaga ibibazo bikomeye, ubyihorere ahubwo. Kangire nsome rero, ubwo nari nyarutse ngo nze ndumve icyo umuhamagariye. Oya, cyari icyo. Kangende rero, urucyo cyo kirafatika, ahubwo ngende njye gushaka nanjye ntunganye agashana, nzaje nashananiye. Ufate no nk'urwo rukiryi. Ntubyumva nuko nguko. Dufite ikirori kitoroshye. Nuko. Kandi amereye neza urutoki Kwa Cecile, muraho? Muraho neza, ni karibu, ni karibu. Muraho yamwa. Muraho neza. Amahoro se? Amahoro. Aho sha. Muraho. Amakuru yawe? Ni meza. Nawe se uba muri uru rugo? Ni karibu. Reka style. Kuva ryari? Mamaze igihe. Yego. Mwashyikira agatebe mugaca akabogi. Akabogi urakazi se mwana w'iki gihe? Akabogi arakazi. Nanjye ndakazi da. Witwa nde se mukobwa? Witwa Muhawe. Muhawe? Yego. Muhawe nayo? Muhawe nayo Grace. Yo. Nuko. Nuko bimeze. Cecile arahajya he ko adakoma? Yari yatembereye ariko ari hano hafi mu rugo. Ari mu rugo mu gikari se? Ari mu gikari. Mumpamagarire tugira yageze aha. Ni amahoro se ko mutugendereye? No mubwira Rugira aramenye uwo ari we. Ni amahoro. Nta kibazo, muhamagaye ndi na hano yakumva. Anti! Anti! Carmen. Mwaza hano hari umuntu uri kubashaka. Rugi. Ni mwebwe? Muraho Cecile. Karibu karibu karibu. Ni amahoro. Muraho neza. Dukomere cyane. Turaho turaho. Iteka ryose. Muraho neza. Ni amahoro. Karibu karibu wacu. Murakoze cyane. Ni karibu. Ahantu umeze ute se wowe? Nta kazuba kari kukugeraho bura? Oya nta kibazo, nako kaba gakenewe mu magufa. Izuba ryo muri iyi minsi rero naryo ritumereye nabi pe. Wari urahari? Ndaho. Reka kugira. Murakoze cyane. Mumeze muteze? Turaho turashima Uhoraho. Murongeye muratwibutse. Mwiteka ryose se usugize ngo hari umunsi wacaho tutabibuka. Ntawe turabazirikana. Murakoze cyane kutuzirikana, ni ukuri natwe twari tubakumbuye. Oya mwakumbuwe rwose namwe. Ukuntu usigaye usa, ukuntu usigaye waka, umubyibuho ufite, ubanza usigaye hari amabanga umpisha. Wowe Soniya muhisha ibanga. Ahubwo bimbwire neza, ninde ukwitayeho, ninde usigaye agufashe neza muri ino minsi? Ni ukuri nawe subizi ko nta kintu naguhisha. Ubwo muri ino minsi usigaye wireba mu ndorerwamo, ukireba wese, ukihindukiza, ukireba cyane. Sasa what are you hiding? Nothing. Sure. Yeah. Ntabwo uri mu bantu. Hey. Nunamisha nzakwica. Ntabwo nabikora biseri. I know, ndabizi ko utabikora. Ahubwo se Swirari, tukiri aho. Wibuke ko ugomba kuzajya kunsinyira. Gusinyira ibiki? Mu murenge. Ntabwo wabinkora, none se wari wabyibagiwe? Ubundi ubona ngiye mba ndiho. Wowe. Umva. Nzajya kugusinyira ngo iyo nzambara iki? Umva. Nzambara iki? Niba turi bukoresha amakanzu kuva mu ijuru, ubanza ari buve mu ijuru, ntabwo ari za Dubai cyangwa za UK naho hose. Niba turi Mana yanjye sinzi. Kereka dukoresheje nk'ikanzu ikaza ari wowe yaremewe, iyanjye ari njye yaremewe, byanditseho n'amazina yacu, brand y'amazina yacu. Ariko byose birashoboka. Nakwibaza ubukwe bwa Vice Mayor na Gitifu. Jesus. Njye hari igihe njya nicara nkagukunda gutya. Ariko nzaba nahinze. Umva. Natogose. Aba yoroherwa cyangwa gutya se shenge kuri ibyo byabaye twibanire. Hari aho uyu munsi ukabona ari aho, ejo ukabona yasubijweyo. Nuko nguko nibyo, ni ukubana nabyo. Oya, ariko tuzabisengera Imana ibyirukane, kuko ibishoboye ibintu byose cyane. Tuzasenga Imana yo mu ijuru ibyirukane, abe muzima. Ntabwo yaremewe kubabara, ntabwo yaremewe, ntabwo ari bibi byaremewe. Uko ni ukuri. Tuzabisengera muhumure, ntabwo ibibi bimubereye. Ni umunyamahoro uri aho ngaho, nta n'impamvu rero yo kubaho ababaye, agomba kubaho yishimye ubuzima bwe bwose. Wamwiza wese ku isi atari ijuru, ni ukwihangana kandi tukakira ibitubaho byose. Hano si iwacu, turi mu icumbi cyane. Nyir'icumbi rero adufata uko abyumva n'uko abishaka. Ka gasazi kangeze karihe noneho ko nakahasanze? Agasozi kawe nagatumye ntabwo kari aha hafi, ariko buriya mu mwanya karaba katugezeho. Harya nkuni yitwa Atete. Atete mama. Atete. Atete rwose. Ahandi rero wari uri aho? Ndaho muri iki cyaro cyacu nta kibazo dufite, turashima Imana, akazuba turakabona, ubuzima burakomeje. Rero hari inkuru yarinzanye, hari ahantu ngira ngo uzamperekeze. Karame. Hari ahantu ushaka ko nguherekeza? Cyane rwose. Hehe? Uzamperekeze, hari umuvandimwe aha ngaha ufite urubanza vuba aha, arashaka kuva mu busiribateri. Agiye gukora igikorwa cyiza cyane rwose. Ubwo rero nanze kuzagenda ndi umwe, ndagira ngo uzamperekeze, sibyo? Kuguherekeza? Ni ukuri. Kuguherekeza se ko numva buriya se ni ngombwa? Ngo ni ngombwa, ibaze nawe ibyo bihogo byanyicaye iruhande, uri kuvuga ngo ni ngombwa? Urugira nawe. Urumva ari ngombwa ko nguherekeza? Oya, ni ukuri ni ngombwa, ibihogo byiza ni ukuri pe. Nakureba ku ntoki ngasanga nta mpeta nambaye, nakwikora nkumva nta gatimba nambaye, nashaka gitifu nkamubura. Arasaza noneho. Navuga ni noneho birarangiye ndasaze. Nese swiri shamana yanjye. Sinzi uwo munsi, sinzi uburyo ngukurura, ndawukurura nkumva. Mbese muri make wumva watinze kugera? Numva byatinze. Noneho se ninde baje kutubangira ibiganiro n'ukuntu byari biryoshye. Karibu. Yes, come in. What? Hey. Hi. Aho neza. Turaho, turashima Imana. Mwari mumeze mute? Turaho, nta kibazo. So n'ubundi urabona ko namaze kwimakiya, nari ngiye kwambara ngo ngende, mfite inama ntubizi. Kandi koko. So reka mbasige. Nuse kugiye kandi umushitsi yaraje. Oya nta kibazo. Oya ntago ari utumye ngenda, mfite inama kandi amasaha arageze. Ahubwo sosa arakwitaho mutekere, dore nta mukozi uhari kano kanya. Uzaje kurya. Uramutekera nyine, arigiye ugomba kumwakira neza. Nyine umwiteho. Ibindi turabivugana n'ingaruka. Sibyo? Nari. I love you baby girl. Reka mbanze nitegure, ndaje ndagusezera. Nta kibazo. Kamwegere. Babza kuri kumabere. Oya ariko oya. Nase sinagusuhuje. No, ntabwo byari bihagije. Hano neza. Ahubwo se hano gute? Shangira hanga mafata nko mu rugo. Hakoze n'ibindi rugendo. Ndakumva cyane. Umaze kuba umuntu wanjye. Warantabaye, nakubonye mu bihe byinshi bitandukanye. Kirenze kuri ibyo ndi inshuti n'abana bawe. Hejuru y'ibyo rero n'ejo bundi warantabaye, bari bagiye kuntwara amafaranga y'ishuri ry'umwana. Ntabwo ibyo bintu rero ntabwo nakwanga kuguherekeza, rugenzi nzaguherekeza ni ukuri. Niko. Karame. Cyongeraho burya ko nanagukunda. Urakoze cyane. Ndakwikundira Sosi. Ni ukuri kose. Ndakabura uyu mezi. Ayiwe. Rugi urakoze cyane. Urakoze nawe ni ukuri. Ndishimye. Urakoze kandi burya. Meza umbwiye pe. Buriya nta kinezeza umutima nko kubona uwo ukunda nawe agukunda. Ntacyo pe. Urakoze. Kandi nawe niba ari uko nguko. Niba nawe unkunda. Oya nzahaguma. Nta kibazo pe. Ako rero birenze aho. Nkunda ibihogo byawe. Yego. Nkunda mu ruhanga rwawe pe. Urakoze cyane. Noneho rero ubwo nsohoje ubutumwa bwari bunzanye. Urakoze ni ukuri Rugi. Nuko. Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane. Yego. Hanyuma rero ubwo gahunda ni gahunda. Yego. Ubwo ni kuwa gatatu. Urakoze cyane. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Nuko tusange. Unsuhurize abana. Nawe ukansuhurize. Babwire ngo arabakunda cyane Cecile. Nuko. Ubwo reka nizere ko ari Imana yashatse kumbonekera nk'ibisanzwe, umunsi wanjye ugomba kugenda neza. Kuko ntabwo naje hano nesipekitinga ko ntibagusange. Finally ndagusanze. Ushatse gusobanura icyo? Umunsi mwiza. Kuko nawe urabizi ko nyine iyo nkubonye uko byose kose ndishima. Amakuru se? Ni meza. Ko ndeba wawe uri mu gendo uncanga. Ese ndi kugucanga? Ibaze none ubwiza musanganye uyu munsi ejo sibwo musanganye. Uko nsanze umeze uyu munsi ejo siko. Niriya banga urimo gukoresha cyangwa n'amaso yanjye? Amaso yawe yarwaye. Ni gute umuganga arwaye? Sha niba arwaye gutya ndimo ndarwara neza ntabwo nakigaye ndimo ndarwara neza. Ese Ganza yaba ari hano? Ganza? Kuva nagera hano sindamubona, niba arimo niba ntawe urimo ntabamubeshye, ashobora kuba aryamye cyangwa yanagiye. Niba bashakaga naje ngiye kumuhamagara ngiye kuza fone ntiyacamo ndaboneka ndakuza, ariko nabanje no guca mu rugo iwanyu usanga ntwari ndavuga ubwo bose mbabuze reka mfe kugenda njye kwa Ganza none finally, cyangwa niba waje kureba nawe Ganza? Oya kera naje kureba Serena. But anyway, ase nibura waba uzi ko kukubona binezeza. Ushatse kuvuga iki?